Shalom shalom ndabasuhuje mwese abakunzi ba Elive TV. Twagarutse amazina Imana Irakaramadeo dukunda kubana hano kuri Elive TV. Tubanze twasenga kino kiganiro tugishyire mu biganza by'Imana tuyibwire ngo ibane natwe ubundi twumve inzozi z'uyu munsi. Kirisito wakoze kuturinda, wakoze kubana natwe, tugushimiye imirimo n'ibitangazo ugenda ukorera hagati muri twe, mu bana bawe, mu bakunzi ba Ela Redovo Stakotabo ba Elive TV. Ahabwa icyubahiro kandi wamamare. Twageze kuri mikoro, turabizi kubana natwe cyane, ubane natwe kurushaho, imbaraga zo tapo stakitavo zawe niziganze, mwuka wera tuyobore, tuvuge tuyobowe nawe, ibyatwibagiza byose toka dayimoni mu izina rya Yesu. Mwuka wera amanuke, urakoze kuri kumwe natwe Kristo mu izina rya Yesu, amen. Mwuka wera aramanuka batangira kubona Imana we, Mwuka wera aramanuka batangira kubona Imana, Mwuka wera aramanuka batangira kubona, ayi Mwuka wera aramanuka batangira kubona Imana. Hari ibintu tugiye kuganiraho, ikintu cyitwa impeta, kurota bakwambika impeta. Kurota bakwambika impeta bivuga iki? Ibyo bintu tugiye kubiganiraho mu ncamake. Ndakora ikiganiro cy'amasago cy'iminota mikeya, ariko ibyo bintu tubyumvikaneho neza n'abatabizi, ababimbaza n'abandi muri rusange batari babizi, kugira bungukirwe cyabasobanukirwe. Kurota bakwambika impeta cyangwa uyambaye cyangwa bayikwambitse, nawe ushobora kubona uyambitse undi muntu. Uri umusore cyangwa uri umukobwa cyangwa uri divorce, umufiyemere hajya niko bavuga, cyangwa umugabo umufiyemere. Umvishe kandi mwihangane, bibaho muri iyi si, ibintu byose birashoboka. Noneho urota bakwambika impeta, cyangwa wowe uri umusore uyambika umukobwa, biba bishatse kuvuga iki? Umuntu ubu yikwambika ubundi uwo aba ari uwawe. Iyo uri umukobwa ukabona umusore akwambitse impeta, uwo aba ari uwawe. Fatiraho ibintu byo kongera kugira confusion, ubivane mu ntekerezo zawe. Iyo uri umusore ukabona uyambika nawe umukobwa, menya ko uwo ni uwawe. Ibyo ni sawa rwose, ibyo birumvikana. Ese umugore n'umugabo wubatse nabo barota ibyo bintu by'impeta? Nabo babirota. Kurota usanzwe wubatswe, umugabo wawe yarayikwambitse, usanzwe wubatse umugabo wawe yarakwambitse impeta, ukongera ukarota bakwambika impeta. Imana biri kugukomereza isezerano. Iyo usanzwe wubatse noneho ukarota bari kukwambika impeta, ni ugukomerezwa amasezerano yo kubaka. Imana biri kuvuga ati ndarwubatse, ndarukomeje. Nicyo biba bivuga. Mwabyumvise? Noneho hari n'abandi bantu barota, bikambivugire rimwe byose birangire. Ugasanga uri umusore ugeze igihe cyo kubaka, cyangwa uri umukobwa, none ukarota wakoze ubukwe, umugabo wawe ukamubura, cyangwa umugore wawe ukamubura, ukabona mutari kumwe. Biba bishatse kuvuga iki? Mwabyumvishe? Ukarota wakoze ubukwe, umugabo ukamubura, cyangwa ukabona umusore ntabwo uri kumubona, mwasezeranye kandi wambaye agatimba. Ibyo Imana biri gushaka kukubwira ko ubukwe bwawe buhari, wumvishe, ariko hari ibintu biri gushaka gutuma nyine bitaba. Mbese burahari, ariko busengere buze, busengere bube. Ubundi ugomba kubona umugabo mwasezeranye muri kumwe, mwambaye ikote. Naho ibyo kubona mwakoze ubukwe wambaye agatimba gusa umugabo ntumubone, Imana biri gushaka kukwereka ati burahari, ariko usenga leto pestavo, hatagira umuntu ukuriganya. Mwabyumvishe rero, ibyo bintu by'ubukwe n'ibyo bintu by'impeta, abantu mu birota ukarota bakwambika impeta, cyangwa we uyambika umuntu. Hari n'ikindi kintu ku mpeta, hari igihe Imana iduha amasezerano yo kuyikorera, noneho ni urugero ukabona bari kukwambika impeta. Ibyo nabyo irabikoresha, iri kugusezeranya yo kuzayikorera, uri umukozi wa lelo ketabo stekotaya vokere boleamo. Ibyo bintu by'impeta rero, niba ubirota wambika umuntu impeta uri umusore, cyangwa bayikwambika, cyangwa ukabona musanzwe mwubatse, urumva, ukabona uri kongera kuyambika umugore, ni ugukomerezwa amasezerano. Hari n'ibyo by'impeta ukabona bari kuyikwambika, Imana iri kuguhamagara kugira ube umukozi wayo. Mwabyumvise rero, uyu muntu urota ubukwe akabona uri umusore cyangwa uri umufiyemere, cyangwa ugeze igihe cyo gukora ubukwe, ufite fiance, ukabona wakoze ubukwe umusore wawe ntumubone,
musengere umubohoze, ugomba kumubona muri izo nzozi, cyangwa ugakora ubukwe umukobwa n'umubone, musengere umugore wawe umubohoze mu izina rya Kristo Yesu. Ndumva arizo nzozi z'uyu munsi twari dufite. Imana ibahe umugisha. Nimero yacu ni 078 414 9984, 078 414 9984. Amazina Imana Karamadeo. Aho mugenda munyandikira, ubundi abafite ibyifuzo cyane abandi bashaka ko tubasobanurira inzozi tukabasobanura. Kristo bakoze kubana natwe, abo bantu bafite aya masezerano basohoreza ayo masezerano, ibyo wavuganye nabo ubisohoze. Abo barota bakarota zino nzozi, uri gushaka kubereka ko bagomba gusengera ababo kugira baze nabo nyakubaha Imana, bahagarareho ubakorere ibyo wavuga wavuganye nabo. Iki kiganiro giherekeresha imbaraga zawe n'ibimenyetso. Aba bantu batari bakizwa, batari bakumenya. Umuntu ubutari wakizwa cyangwa warucishijwe ukagwa ugasubira mu byaha, umamagare wature. Ni igihe cyo gukizwa tugakorera Imana nk'abazapfijwe. Imana ibahe umugisha mwese. Shalom shalom, ndabakunda cyane. Amen.